gake akaririmbo numva kamfashije. Imirimo yawe Mana koko irahebuje, ibyo ukora byose Mana koko birahebuje. Nicyo kidutera Mana guhora tukuririmba, tuvuga ibitangaza n'imirimo wakoze. Nicyo kidutera Mana guhora tukuririmba, tuvuga ibitangaza n'imirimo wakoze. Haleluya, haleluya, haleluya. Nukuri nishimiye aya masaha ya nimugoroba hano iwacu, kuba munakiriye kuri uno munsi wa none Imana yambwiye kuva kera. Ndashimye kuri mwese, ahari navuga ngo mu isi hose turi kumwe dutaramanye, iri ni ibanga ry'Imana ryabaye. Ntabwo abantu babitekerezaga, njyewe mvuge ku giti cyanjye, ntabwo natekerezaga ko uboneka urusengero cyangwa igiterane kingana gutya ku matelefone. Imana iheze umugisha cyane ababikoze, iheze umugisha abatekereje, kuko uyu mukutano waba nabitekereje ndabijana ngera ahantu naboneye imikutano muri makeya n'iwacu za Bijombo, Mukago, Mugatanga. Naho indi minsi ahari ni nk'aho nakuriye, niho nashakiwe, naje ndi umwana, ariko iki ni igiterane cyiza. Imana ibaheze umugisha mwinshi cyane. Amen. Natekereje ndavuga ngo mfite amashimwe menshi, kuko iyo ngeze mu gihe cy'amashimwe zanumva navuga Imana bugaca bukira. Ndahera ku kindi Imana yankoreye cyitwa ubugumba, ariko sinza nkunda kuvuga ngo ubugumba, nza nkunda kuvuga ngo umuntu wabuze urubyaro, kuko izina ubugumba ryarandiye rindya hantu. Narashatse mara imyaka 8 ntarabona umwana. Ubwo ndashaka gukomeza bagenzi banje batarabona urubyaro bahaye bitwa Byenda, iryo zina nanje ndakunda ry'ubugumba. N'izina riza risesereza umuntu, n'izina umuntu atokwishimira ko ryamugumaho. Ariko abantu baje kurivuga, abantu simvuze ngo abantu bose, hariho abantu benshi b'abanyentege nkeya mu kanwa baje kuvuga ngo uriya muntu ngo yabaye ingumba, ngo ni ikigumba, akitwa amazina menshi. Ariko abo bantu bari muri icyo kibazo se, cyangwa baciye muri icyo kibazo, ndababwiye ngo nta joro ridaca. Nubwo hariho bamwe bo baba bisazanye kutabona abana, bakomere, hari Imana yo mu ijuru yabakomeje, ntibagire icyo bitwara ku buzima bwabo. Yego. N'abandi nabo bagitegereje bakomere, imyaka 8 n'abandi bafite imyaka 20 bazabyara, kandi benshi turi mu kumva ibitangaza by'Imana, Imana iri mu kubikora. Imana yangiriye neza muri iyo myaka 8, aho nari narasebeye tutanze bunzi ngo ndi ingumba, abacu twashakiye rimwe barabyaye. Uzi gushakirwa rimwe n'abandi bakabyara inshuro zitatu, wewe uri aho ngaho gusa ukuntu biba biteye agahinda. Ariko Imana yo mu ijuru irareba, ibona si ngomba gutwitira Bukavu, ntwitira ku Cyanzovu. Kandi ngira ngo n'igihe natwite abantu benshi ntibemeraga, narananiwe nyine nk'uko abandi bagira isesemise cyangwa bagira ibibazo, abantu bakavuga ngo reka ngo ntabwo yatwite. Ariko Imana yo mu ijuru irareka ngirinda mpava mfite inda y'amezi 6 igaragara, urumva inda y'amezi 6 yaragaragaraga. Yego. Ndagishimaho Imana, hari ukuntu bagisira imbere barimo kuvuga ngo aho wasebeye ni naho uzobona amashimwe. Aleluya. Amen. Imana kabisa, ndashima Imana yampaye kuva aho hantu, nambaye iryo kamba.
ukuntu abantu bazavuga ngo indani ibanga ngo ntubuze ikizavamo ariko nari mfite isezerano yuko ngiye kubyara umwana w'umuhungu yego yego nacumbikiye iyo muri abantu batarabyara mukunda gucumbikira bavuga butumwa abashyitsi batandukanye cumbikira umupapa ndamuvuga mu izina yari mukuru kuri njyewe ncumbikira umupapa bitaga Kayibanda ego baramuzana ari umuyumbe ndamucanira umuriro mwokereza ibigori ni anishimiye urumva hari imbeho kucanza guhabaga imbeho noneho arangije arambaza ngo se ngo mukobwa ngo ufite umwana ndamubwira ngo nta mwana ndabona arambaza ngo se maze imyaka ingahe ngira ngo ubwo nari mfite nk'irindwi ndamubwira arambwira ngo igihe nk'iki ngiki ngo uzoba ufite umwana mana ishimwe icyo gihe sinabyakiriye naravuze ntubaye urishimye ku mutima urishimye nyine ubwo nari namwakiriye nimba navuga ngo nari igitinyuke mbega muri makeya namwakiriye neza inzu isa neza navuga ariko si uko ntasengaga hagati yaho narasengaga nakundaga kujya mu butayu nabonaga abandi bakinze kiruka nkaja hari ahantu habaga imigano y'iwacu nkagenda nkararayo nkagaruka mu gitondo cyane cyane ari icyo kibazo mfite ikibazo gikomeye kindemerereye nuko amaze kumbwira gutyo ndishima bukeye ndavuga ariko nagenda nkabona imana hari n'ikindi gihe wabimbwiye hari n'ikindi gihe wabimbwiye nkarota mfite umwana nkarota mfite abantu nkazengurutse ese uyu mupapa kuba yabivuze ni ukuvuga ngo hari impamvu w'abana uzubanyereka mu by'ukuri icyo gihe imana yo mu ijuru yarabivuze ngo buke haraso haza abandi basubuza navuze ngo pardon kuvuga amazina yabo haza umusaza nimba yari uwo mukanyaga bamwitaga papa gasogi yego aransengera kandi ansengera kabisa ashizeho umwete yasengeraga abantu benshi mubwira icyifuzo narariraga cyane ndamubwira agahinda kanje ndetse mubwira n'inkomoka nkaruwa nkamubwira ni na mama byagenze gutya n'akaka byagenze gutya arambwira ati noneho tugiye gucagagura iyo migozi ijye ugende utekerezaho ikomoka kure ati kugira ngo imana izaguheze umwana yego ni ukuri uwundi munsi kandi undi muntu aramanurira arambwira ngo ngo imana hari icyo imbwiye ngo wasenze uhagaze muri toilette nabyo mbivuge ukuntu abandi bahuraga guhura ibigori ngira niko gusekura bahuza abana njye nkababwira ngo wampaye umwana wawe ngasekura amuhetse nkumva nifiyere guheka umwana no gukubita umuhini noneho numva ngize agahinda ndavuga ngo mana nta handi nari bwirukirega sinasubiraga mu nzu ngo nje kuvuga ngo ngiye kubanza kurira ngenda muri toilette ku cyanzovu ndarira ndapfukama muri toilette kandi muzi ko amatoilette y'iwacu aba ari ibiti ndapfukama ndavuga ngo mana nzakomeza nsaba abandi ngo nsekure mbahetse kumva nje nifiyere abandi bararushe ariko nje nkumva nifiyere gusekura mbetse umwana ariko imana ntibyatinze urumva nari imaze imyaka irindwi ntibyatinze ndasama ku mwaka wa munani n'abana icyo ni ikintu kimwe cyabaga ku mutima nari naravuze semana kugishima mu nsengero noneho nshimiye imana yo mu ijuru kuba ntayo nkivuga mu nsi hose aho muri hose mwumve ko uburemere bw'ubugumba bubwira ukuntu buza bubabaza ntekereza umuntu atekereza ngo aje gupfukama muri toilette ndabizi ko bagenzi banjye bafite ahantu henshi bapfukamye nimba utarasubira ni ukuri ndakubwiye ngo komera shikama ahandi imana itokura umuntu yego mbo hari ukuntu abantu nimba navuga ngo biwacu bakunda kuvuga ngo buriya bugumba ngo bufite aho bukomoka nababwira ngo tureke tuza tureka ni ikintu kibabaje yego
tuzatureka hari akantu dukunda gukoresha sinakantu hari ikintu njewe nanga nagi ikintu cyitwa kugambana ni nacyo cyahangira ngo ababyeyi bacu abasaza bose n'abamama bazababwiriza icyo cyane inyongobeza bugingo yego none arukuntu navuga ngo biwacu je naje gusubira iwacu nkwibuka nsanga abantu kugambana babigize simvuze bose pardon ntabwo ari bose ari abakristo none umuntu akuri iruhande ni babiri batatu bakagufata nk'aho upfuye amatwi bakakugamba wumva ni nako bagamba ingumba niko bagamba imfusha niko bagamba uwagize gute ku kantu nari ngacishijemo tuzatureka mu mibabaro gushyiraho ikintu cy'ijambo yego nubwo nunabikomeza hari ukuntu umuririmbyi yavuze ngo uwansetse ansuzuguye yakunsunikiyeho yego hari ukuntu waseka wanenga uwanyu ukavuga ubugumba bw'iwabo aho bukomoka kwa ba masenge wabo na ba papa wabo n'ibikivuga cy'imana ikamutabara rero kuri icyo kintu ngishimiyeho imana kuko imana yambaye abana mfite abana umunani nabyaye abana umunani imana ishimwe imana izitabara imana irishura iza yishurika ishura ya myaka ngo ugira n'ukuntu yishura n'indishi y'akababaro iyo wayikurikiye rero kuri iryo jambo ndeke kuritindaho mujyumve cyane ndibwiye buri muntu wese ijambo ryo kwita umuntu ngo ni ingumba cyangwa ni ikigumba ngo amaze kuba ikigumba ngo ukiri aho ngaho basi tuzohindura izina tuzatuvuga ngo yabuze urubyaro ariko dutegereze umunsi imana kuko hari icyo imana yamuvuzeho izabikora nanjye yarabinkoreye bagenzi banje batarabona abana muhumure mutegereze kandi mushikame mutegereje imana kuko imana izabasubiza amaze kubona abana n'abana nari nzi yuko ninjiye mu gisubizo ndavuga ntibyari byo byose ubungubu ni ukuvuga ngo yandirimbo ngo nta joro ridaca iri ryarakeye ni ukuvuga ngo ibisubizo ndabibonye ariko siko byari bimeze kuko nari ngiye kurangara nari ngiye kwikubita ku gatuza kandi atari ko bimeze nabyaye umwana wa mbere mbo nta kazi dufite byari byo byose ubuzima nyine ari zagarazagara budafatika ariko mbyaye uwa kabiri mubyara umugabo yabonye akazi ahantu habiri muri icyo gihe nari nzi naho kandi ko igisubizo kibaye navuye kubyara umwana nari umuntu w'umusore kandi wumva yuko nkomeye ntabwo nari nzi ko hari ikindi kintu cyanitambika imbere yego nareba abana babiri b'abahungu kuko iwacu twese cyangwa umuntu uwo ari we wese iyo ufite abana b'abahungu uzi uvuga uti niko niko nzanumva muri sosiyete yacu bimeze mvuga nibyo ari byo byose muri famiye nahafashe nta kibazo sinkiri rya zina ry'ingumba ariko satani ntiyemera ko ariko bimera nizere kuko umunsi wa mbere kuri uwo mwana fete twakoze tutarayirangiza niryo joro umugabo yaraye hanze none muri kwa kurara hanze njye nagize ngo ni mu byishimo afashije kwishima yagiye guserebura n'abandi ko twabonye ngo ku wa mbere urumva ntitwishimye twarishimye ariko nta mafaranga twari dufite ngira ngo byenda yagiye kwiyakira hamwe n'abandi ariko urugendo rwari rutangiye bavandimwe nabwo kandi ubwo ngubwo ndavugana n'abamama bari mu gucika indege ugasanga abanza abagabo babo nibo ngiye kuvugana nabo ni ukuvuga ngo niba ufite umugabo wanyoye inzoga ukunda umugabo wawe niba ufite umugabo w'umukirisitu hano hanze ariko mu nzu adakijijwe ukunda umugabo wawe yego mbere yo kugira ngo ngere ku gisobanuro ndashaka kubwira buri muntu wese mu cyiciro cyiwe
hari umumama wabaye intambiko ku mugabo we w'umukristo hari n'umupapa nawe wabaye intambiko ku mugore wiwe manake kuri twese yaba umupagani yaba umukristo hari umuntu ugenda kutambikwa uwabo ndabinginze mureke tureke kuzaba icyapa cyo kwitambika imbere y'abandi bantu mu by'ukuri muri ibyo bisubizo igituma mvuze iryo jambo mbere ndashaka kugendana na buri muntu wese nzi kuko hari abantu bakijijwe n'abagore babo bakijijwe ako hari ijambo riba mu kanwa kacu ngo se nawe wakora iki ngo wakora iki ngo kandi ngo uzuhagarara imbere y'abantu birashoboka kuko Satani azatera ariko se wewe wabimenye nimba azahagarara imbere y'abantu atitwara neza ufata uwuhe mwanya wo kumusengera ufata uwuhe mwanya wo kuririra imana ufata uwuhe mwanya wo kuvuga basi ukavuga uti uno munsi ngiye kwitanga niyirize ndirire mugenzi wanje kuko yagenze gutya bo nicyo gituma mbanjije ibyo ngibyo muri icyo gihe nzaba umwana wa kabiri ntabwo nari nzi ngo ibyo ari byo byose ni ukuvuga ngo tugiye kubaka urugo rwa rundi rukomeye ariko siko Satani yakunze icyo gihe guhera uwo munsi ninjiye mu ntambara ni ukuvuga ngo intambara z'inzoga intambara zo kuba hanze intambara z'inzoga kugeza ngeze ku rubyaro rwa kangahe ku rubyaro ahari navuga ngo rwa karindwi muri ibyo byose muri izo ntambara zose nagiye ncamo nageze igihe nabanjije kurangara ndashaka kubwira urangaye ntabwo nakwikubita ku gituza ngo sinarangaye nabanjije kwirwanirira ndirwanirira hari igihe ndetse namusangaga no mu kabare ibyo ngibyo arabizi turicaranye nzanibuka hari umunsi umwe nagiye nsangamo ameza ateretseho inzoga abantu benshi n'inyama n'ibiki ndafata ndahemurura ndamena icyo gihe ni ukuvuga ngo niko abakongomani twari duteye aho twari turi niko hari hameze ariko ngo buce umunsi umwe twicarana n'umumama nari nzi ngo w'umukongomani umugore umugabo we yageze ava mu kazi yiruka yoga agenda gusenga agira gute ndamubwira ntese nireka nkubwire ese ko umugabo azaza ntuhaguruka aho wicaye ntuhangayike kandi uzi ubona ari umukirisitu ntiwamwitaho cyane ngo ubushirize twebwe aje kumbwira ahambwe ngo acaye ngo ahangayike tungo ni kuhangayika tungo basire ni bukirisitu numva ndababaye ndahindukira se noneho umukirisitu nawe afite umubabaro ufite umugabo w'umukirisitu nawe afite umubabaro nanjye ufite umupagani ufite umubabaro mu by'ukuri nafashe uwo munsi urugendo nahise nahaguruka hari ukuntu ngunda kwiga iyo mpagaze ahantu hadafite umusaruro nkigaya nkaba nta hantu nta musaruro mbakura reka ndahe mfata urugendo zari inzu za leta zifatanye za etaje ngenda mu nzu ndarira ndasenga nicyo gihe nawe ubwiwe ababyiye yobabwira ngo nakunze kuzamusaba imbabazi numva kuko hazi ijwi ryo kuvuga ngo umugabo wawe uze umusaba imbabazi igice ari cyo cyose yaza yaraye hanze uze umusaba imbabazi yataha yasinze uze umusaba imbabazi aleluya amena mu by'ukuri iyo nibutse icyo ni ikintu gikomeye cyane wibaze nko kuvuga ngo umuntu yaraye hanze ntiyaraye mu wawe nataha ari we wupfukama umubwire ngo mbabarira cyabaga ari ikintu gikomeye devoire ikomeye imana iguhaye yego ni ukuri icyo gihe ndakibuka neza nari ahantu ukumbuka ni kadutu numva kuko icyo kintu ndategwa mu nzira zose wumve yuko icyo gihe ntugenda mbisubiramo ni ukuri ngo mvuge ngo iki kintu detaye gutya na gutya
ariko mwumve kuko icyo gihe habaye ibitero bikomeye cyane yego ariko ndasenga cyane ndahindukira ibyo kujya kwigwanirira ndabireka ndavuga ngo ahananije umukristo akavuga mucyo uwo natekerezaga ko ari umukristo ndabireka mu rugo no muri kwa kuguma mu rugo habaye intambara none uko ari gihe wanga kuja kugwanda ziri hanze zikagusanga mu rugo ndibuka neza ari umuntu umwe navuga ngo igitsina gore wakomeje kuzaza mu rugo none uko buri gitondo uko nzutse ntekera umugabo ngo arya agende mu kazi akazinduka azi ndabaza ntese ni ukubera iki kibazo ko iki kibazo kigiye kunsumbuwa aravuga ati mwihorere umuzi icyo abaye ashaka make uko nguko ari cyo yarambwiye none umunsi umwe ngo aze ndamutonganya ndamubwira nti ntukongere mubwiye nyine amagambo urumva umuntu waje mu rugo ariko mwumve ryajwi bagenzi nashatse kubabwira imbabazi hariho mutabazi ejo kuva ejo bundi yatubwiye hejuru y'imbabazi n'ejo narazitekereje cyane imbabazi ego amaze kugenda kandi umugusohose yajyanye n'umugabo numva ryasira kurihaguruka ngo igihe aja kugarukira uhagarare nahagaze ahantu twahitaga ruguru ya rukumbuka simbani kuko karefuru ngo ndagenda ndahahagarara ndategereza yari yazamutse ku biro by'umugabo ndategereza kugira ngo mubwire ngo umbabarire ko nagutonganyije ariko bivuye kuri ryajwi nkumva ryajwi rikomeje kumbwira ngo genda umusabe imbabazi hari ibintu tugira ngo ibi bintu ntibishoboka buri kintu cyose kirashoboka iyo ugishize mu bikorwa nk'uko imana ishaka izi kugarurira ibintu byiza yego hari muri iri byavuze ngo izaduhemba kandi izaduhembera ibyo twakoze bagenzi ngenda nahuye n'umwana w'umukobwa ndamuhagarika ndamubwira nti naje kugusaba imbabazi umbabarire rwose nagutonganyije nagusagariye ntabwo namubwiye ngo wanteye nicyo gituma nagututse namubwiye ngo nagusagariye rwose mbabarira ndabizi ni umuntu muzima ntarapfa arahari genda yo bari no kuri groupe yabyibuka ariko nasabye imbabazi abantu benshi imbabazi igisaha kitanturutseho yego ariko hari icyo mviziye kuvuga ngo imana izaheza agakiza umugabo wanjye amen ndavuga imana mpagaze hamwe namwe mwese ndi mwitorero kuko nabivuze hari ukuntu nabanje kuza mbitekereza ndavuga se umuntu yavuga gute abantu badaya bamubona kuko tugira ikintu kunda kuvuga ngo nimundebe mu maso ubu ko murandeba mu maso mbabwije ukuri yego ndashaka kubwira buri muntu wese nababwiye ngo buri muntu atarure umutima wiwe kandi yitekerezeho umuntu ukiri uwabanza ayitekerezeho nta handi imana imuhumura yego nimba ufite umwana umurumogi ntukaje kwiyahura umurumogi rindira gusa bakumavi nanone haracyari ya magambo tugenda dusezerezanya waje kuvuga ngo uriya ngo yarapfuye njyewe nabanye n'umutware wanjye abantu benshi bazi ngo yarapfuye yego nuko njyewe nkabana n'isezerano rivuga ngo azaba pasiteri mu gihe kinini nasenganye n'abana nkabicaza iwe adahari nageze mbabwira ngo dusengere pasiteri njyewe sindi pasiteri dusengere pasiteri mana ishimwe kandi ibyo ngibyo imana yarabikoze mfite pasiteri mu nzu haleluya amen asante kabisa make iyo mpaye mvuga imana abantu benshi bavuga imana batarayibonye njyewe nabonye imana yo mu ijuru narayibonye yego hagati tuvuge muri abo bana hari umunsi umwe buriya arigenza ntangara nkavuga hari abantu bakunda kuvuga ngo njyewe imana yambwiye birashoboka hari ukuntu imana izi kwiyereka imana yaniyeretse ku nshuro zibiri
kugira ngo akizwe yego hari igihe kimwe nagiye gutarama turatarama ahantu bahaye botsa ihene isamaki ndetse nakundaga gusohokana nawe ubwo hari bimwe nagiye ntambuka nawe ubwira yantangaga umuhamya haba hari abavandimwe baje najya kubatura ikibazo akababwira ati rusa azambwira ngo dusohokane atari ko niwe guze usigara nsengera none twese nitugenda mu kabare tukajya kubyina ninde usigara asengera urugo kumva ndatsinzwe mu by'ukuri yego ariko kuko hari icyo imana yashakaga ngo kuri uno munsi nzavuga ubuhamya iyo nza kuvuga nabanje kujya mu kabare njya kunywa inzoga cyangwa njya kubyina habaga hari ahantu nananiwe yego ariko imana yo mu ijuru irandinda ni ukuri kandi mbabwije ukuri muzi yuko ntaravuga aho ngaho nahuye n'imana ndi umumama wigeze gusengera inzoga zose kugira ngo umugabo wanje azinywere mu nzu zose nzi n'amazina yazo usarire kandi ntarazinywe kareba yayindi akunda nkagenda nkayisengera nkayibika nzi zitazazija muri firigo ariko yagera hasi twari mu nzu ya etaje yagera hasi agaparika imodoka akavuga ababizi yuko nazifitemo agahamagara ngo mwanzaniye za nzoga ntabwo byashobokaga ko azinywera mu rugo narabigoragoje ntibyashoboka ariko kuko inzira y'imana idahuye natwe uko duhaye dutekereza ngasenga ariko ndagukoreka ngo ngerageze bo hariho abantu bamwe bigeze kumbwa ngo ariko babata ariko namwe mumeze yego ntabwo nari umumama uteye isoni ntabwo nari n'umumama utazi isaro yo kujya kwisokoza ko ndabivuga nzi kuko hari abantu bambonye ntabwo nari umumama kabisa nabisubiramo kenshi ntabwo nari umumama uteye isoni yego ariko kuko Delila yakwinjiriye aza gusuzugura akakubwira ibyo ashaka yego ni ukuri yego ndagukina ku mubyeyi ku mubyimba kuko abazi yuko hari indege nkeya ufite aho hantu yego ndibuka kuko uwo munsi natashe mfata amafoto yose yari amanitse ndayamenagura ndamubwira ndeka nkubwire nashatse kuko byenda n'inzapfa utazabona n'ifoto yaje uzereka abantu bitewe n'iryo jambo ry'uwo ari wambwiye gutyo n'igenzura nishira ku munzani kabona ntiduteye hamwe ako mana iyi mana yagutunze imboni ikavuga ngo hari icyo nzogukorera ndayishimye cyane ni ukuri amen kuko imana yandengeje icyo gikombe cyo kwiheba cyo kwitegerezaho habaho kuvuga ngo mbega muri ibyo byiringiro byose hariho ubwo buhanuzi bwo kuvuga ngo azakizwa kagicarana kandi nkumva kuko azaba pasiteri yego none bukeye uwo munsi dusohotse hari ahantu duhaye twari tutaranda birya abamama hari ukuntu nyine tuza tuganira cyo bikoze mu by'ukuri abanzi benshi banzi yuko ndakunda guhagarara n'abamama kandi ndabakunda abamama kandi nawe uri umumama wawe unyikiriza cyane rwose ubusanzwe hari amagambo tugira aza mbere ukuntu tuzayareke ni nkarya n'ubundi natangiriyeho batangiye kuganira bagera ku mugabo wanjye baravuga ngo ariko ngo azapfa kuriya ngo uriya we ngo simbizi wibaze nawe icyo kintu kibaye uko wacyifatamo ndavuga ngo ya masaha yanjye ya nimugoroba hari nk'aya masaha ubu mpaye mvuga ndi hano amerika ndavuga ngo ya masaha yanjye kumusengera kuko saa kumi n'ebyiri nabaga ndi imbere y'imana mpaye gusengera nabaga nzi hagati ararara cyangwa araza atwaye imodoka yasinze umva nacitse umva nacitse ko ndakumva merci no numva yuko nsa n'uwataye umwanya kandi nari nawutaye ni ukuri
sakumi n'ebyiri nabaga ndi ku mavinga nkabwira abana abantu bagume mu madevare njyewe ngiye gusenga noneho ngo bambwire ayo magambo nibuka kuko nataye umwanya wanjye hamagara umushoferi ndamubwira nti ndahana iwaraga araza yitware wenyine mama mama ati ko twaza tuganira habaye iki ndavuga nti oya ko ndabona hari ibintu natakaje mu rugo ngomba gutaha bagenzi ni ukuri nimba waravuze ngo iyi saha niyo gusengera umuryango wawe utukazitaka nimba uri mu modoka uzuyisenga yego naratashe ntahira gusa muri shambura uwacu namusize ariko ndavuga ngo Benoit nk'uyu nkunda kumwita Benoit nguya ndyamye ngiye kumusengera yego narasenze bavandimwe ba papa ba mama ndasenga mbera ku mutwe ndazenguruka igitanda mfukamye ndasenga numva kabisa kuko mpamanyije n'imana ko ari ikimana imbwiye imana ishimwe imana ija kugusubiza izitega kuri ya saha wayihaye nimba waravuze nk'aya masaha mwatanze y'urukerera nukuri imana izayabahembera aratangaje aya masaha kuvuga ngo muricaye mutegereje imana mutegereje kuko rusa avuga ubuhamya imana ibaha umugisha cyane asante ndasenga maze gusenga numva kuko mu buzima bwanjye mbaye muzima ndavuga ngo uyu mugabo izo ari zo zose hari icyo imana igiye gukora yego ntiyagize akanya arataha urumva kuvuga ngo twari twasohokanye ndamusize nawe ntiyagize akanya ya masengesho yamubujije amahoro arataha yatashe adasinze bon turaraho ngaho ngo buce bwaho niko kwezi yakijijwemo imana ishimwe hari umupapa ibyo ari byo byose nenda ko aranumva icyo gihe ni umupapa w'igoma arampamagara mbwira ngo mbabarira ngo ndakubaza ibintu bitatu ngo ibyo bintu nimba byarabaye ngo nje ndakubaza ntuwirinda kubisubira mu zangu kubwira ngo si iki kintu cyabereye iwawe ati uzoza wikiriza cyangwa uhakane ati ndashaka kumenya yari umugabo w'umwiringirwa n'ubu ni umugabo w'umwiringirwa ati nimba izo bintu byarabaye ndagufasha amasengesho yego arambaza icya mbere ndavuga ngo yego ambaza icya kabiri ndavuga ngo yego ntabwo yambaza gatatu n'ubu ntarakimbaza usarire nimba nzakimubaza kuri ubwo ngubwo araturika ararira ndavuga se ngaho kandi kugira ngo uhoze umuntu w'umugabo uvuga utihangane ibyo byarabaye arambwira ngo ngiye kugufasha mu masengesho yego twarasenze imana irumva aho yicaye ni ukuvuga ngo ni umuterankunga wanjye mu masengesho imana imuha umugisha imana ishimwe kabisa hari abantu benshi ushobora kubwira ikibazo cyawe ahubwo bagatangara bakaguta mu nzira ariko yarambwiye ndetse arambwira ngo nanjye mfite icyifuzo cy'imyaka ingana gutya ntikirasubizwa ariko tugiye guhaguruka iki cyifuzo cyawe kugira ngo imana igikoreho yego ndababwiye bagenzi naratabawe nabonye imana yo mu ijuru nabonye aho umuntu pasiteri mu cyumweru kimwe kandi abantu bose bakavuga ngo se ngo birashoboka ntabwo bishoboka hari umumama ari abamama babiri nahuye nabo ndababwira ngo Benoit yakijijwe reka mvuga ko kandi aravuga bikorera amaboko aravuga ngo ayiyi ngo mana we ngo turashize ni ukuri ariko menya imana ndavuga ngo mana sandi kuko mbaye ngenda nifyere hari impamvu yakagomba kuvuga gutyo ariko njyewe nari natabawe n'umuryango wanjye wose itorero namwe aho muri mwese ni ukuvuga ngo ni umugabo twahamya yuko kuva mbonye Benoit ava mu kabare ni ukuri ndahamya hari baduhamya ndahamya mu bintu byari bincogoje bibiri ntabyo nasubiye kubona imana ishimwe
kuko yari umugabo utazuhisha n'ubu ngubu ntiyo guhisha ikintu yakikubonyeho yari umugabo utazuhisha nimba yavuye hanze icyo yabonye yo cyose arabusobanurira kuko icyo kintu nagikoze yego rero kuva umunsi yavuze ngo arakijijwe kuva umunsi asaba imbabazi kugeza ku munsi wa none dushobora guhura ku kandi kantu ko mu nzu kuko twari tumaranye iminsi myinshi turi mu bushomeri ariko nabwo bitari ukuvuga ngo cyotuma twibuka ibyo ngibyo yego ni ukuri rero icyo kintu ndagishimaho imana cyane kuko umugabo wanjye atapfuye yitwa imbwa yego ahubwo agiye kuzotaha umunsi umwe bamwita umukozi w'imana imana ishimwe imana ihimbazwe ubu ndavuga imana yo mu ijuru ni ukuri ndabwira buri muntu wese waba afite umuntu baciyeho akarongo imana izi tubabariye guca akarongo umuntu wese yaba umwana wawe yaba umugabo yaba iki wese waciyeho akarongo haracyari ibyiringiro kuko igiti cyawe utemwa kikongera kigashibuka yego yego haracyari ibyiringiro ko umuntu yava muri prison ari ibiyobyabwenge byamujyanyemo yagaruka akavuga imana amen hari ukuntu umuririmbyi yavuze ngo si rimwe kandi si kabiri nabonye imana nabonye ineza ya ni ukuri ineza y'imana irakomeye bagenzi ineza y'imana irahambaye abantu bose bitanga bakavuga ngo babe mu mana ntabwo haba umuhanda umwe gusa habamo amasekuzi ariko nimba uri kumwe n'imana nimba warakomeje kuvuga kwiringira imana yacu yo mu ijuru tutitiranya nimba hari n'ijwi ry'imana wigeze kugendana naryo nubwo hari akantu turimo gukunda kuvuga ngo abahanuzi babaye benshi mureke tuzatwihanurira twenyine yego yego wihanurira ngo uyu mwana wanje azakizwa njyewe henshi tuvuge nk'aho umugabo nagiye nihanurira nkavuga ngo nzabona pasiteri mu nzu ni ukuri imana yarabikoze amen nte pasiteri ndarwara nkamuzutsa kandi ni ukuri iby'ukuri yabaye pasiteri noneho agira no kwizera kurenze ukwanje iyo mbonye narwaye hari ikintu kandi mu kuri si rimwe nzamubwira ngo byuko nsengere kuko mba nyumva amasengesho yiwe hari icyo amfashije yego mureke dusengere abagabo bacu cyangwa dusengere abagore bahaye bananiza abagabo babo tureke amadivorce tureke kuvuga ngo divorce ni ukuri ntabwo ari ikigisho ariko tureke amadivorce tureke kwibuza ubuzima bwacu ngo hari icyambabaje kuko nje nicaranye n'umuntu ngamubwira ngo kicarambabaje ntabwo watunga amafaranga Beno yatunze muri nani Congo ngo ube mu nzu ya Rukarakara mu Rwanda yego ariko nkagira ibyishimo nanishimwe nkumva ndavuze ngo mana ndagushimye kuba mfite umugabo uzi wabona ubugingo yego ni ukuri pe hari ahantu henshi nza ngunda kuvuga n'ahantu naganiraga n'abamama hari abantu benshi igihe nabitekerejeho mumare nje mu ndoto mbona ko umuntu anzengurutsa mu nzu aninjiza mu nzu nziza n'ubu ndayizi n'iy'umuntu ngenda nyibonamo imirayi arambwira ngo se n'iyi nzu bawifuza ndavuga ngo yari si iyi nzu si n'ukwifuza inzu irimo imirayi imeze gutya mbabwira ahantu narindi ubwo ngubwo ndajya kuhagera ariko mbabwira nari mu nzu ifite ibitobore nari mu nzu nabyariyemo umwana hariya mu Rwanda nabyariyemo umwana w'inzobe nyinshi noneho inzira atobotse imbwa ikinjira ikarya ibyo kurya biri mu nzu ndavuga ngo uyu mwana imbwa izamurya tu ariko imana yo mu ijuru muri iyo nzira hanze imeze irambwira ngo ese iyi nzu ni inzu ushaka iyi nzu ya etaje niyo ushaka kuko urabona imirayi irimo ndavuga ngo ya ngaruka muri ya yindi y'ibitobore
rero bavandimwe kuri iyo ntego yo kubabwira agakiza k'Imana yaduhaye mu rugo rwacu twarakishimiye turagaserebura buri gihe tuvuga Imana turayizi kandi iyo tuja kwambuka ngo tugere I Kigali tudafite Imana nabyo nzabitekereza nkavuga ngo muri twebwe haba hari abasazi yego twinjira I Kigali naho mpagere twinjira I Kigali twahageze dugisubiye Bukavu mu ntambara naho nari navuze kandi ngo nabonye Imana kabiri nasenze Imana yo mu ijuru hari ikindi Imana yari yatubwiye mu nzu twari turimo aho nyine urusengero rwari rwabaye ndavuga ngo izaturinda ariko ngo tumare dusa n'abateswe n'abandi bantu bose baje iwacu twari 47 mu nzu abantu benshi barahazi yuko abantu twari turi hari mu nguni nta butabazi bundi twari dufite yego ndibuka neza kuko nahamagaye marehemu Mutebutsi byari byoroshye kugira ngo anumve kuko nari mushiki wiwe mubwira ngo ahantu ndi n'abana n'abantu bo mu rusengero turapfuye arambwira ngo aho hantu ndi twohagera ihangane isi kandi ndusubiye kumpamagara ndeke guma kubabara bari bimeze ni ukuvuga ngo aho twari turi hari ahantu y'intamoso nta bundi butabazi twari dufite ukuye kuko isezerano ry'Imana ryari kuri twebwe yego yego niho navuze ngo kandi nabonye Imana bahaye basenya inzu batwinjiraho abana bamfungiye abandi baja ku maprafo abandi bagira gute none ndeba umukobwa agibona abanyantege nk'andi bazaburira baraza bapfunga umutwe munsi y'imeza amaguru arasigara ndahindukira ndareba ndavuga ngo mana ubwo nije wari mukecuru kandi nari mbese umwana w'uruhinja nari ntwite inda y'amezi atandatu nari naniwe ariko ndavuga ngo reka nkubwire mana nje hari ukuntu nza nkunda kubwira Imana iyo nkubwiye ngo ngiye kukubwira mana ni ukuri izinumva iyo mbabaye hari ukuntu nza mvuga ngo reka nkubwire mana icyo gihe twari dukubwe ahantu hose inzu yacu yagiraga amadirisha maremare ku buryo basenya bagahita bakugeraho ahantu hose baba basenya nibwira ngo ngiye kukwibutsa ikintu kimwe nimba waranishimiye ku bantu nagiye nakira mu rugo rwanje icyo gihe nayibukije hari abasirikare bamwe bari baje bahurirana n'umwuka mubi Bukavu benshi bari benshi sinibuka nimba bari 40 bari bari muri ya mugabo makanika none basa naho leta ibaye nk'ibasiganya sinzi nimba ari uko umugabo wacu aravuga ngo ufite ibyo kurya ubakira iminsi ibiri uhawe ubagaburira kandi bari benshi sinzi ko hari umuntu uzibuka ibyo ariko uyu muze arabyibuka ndabibwira sasa ngo nije nawe wibuke ba bantu nakiriye meze cyane wibuke ko nabagaburiye ndabacumbira abantu bari bafite 40 kandi nubishije ko ntabwo njewe nakoze icyo gihe nka politiki ngo ko ndagaburira abantu bo muri politiki nakoze ngaba umugabane w'Imana yego ndavuga ngo nimba warishimiye mu byo nakoze byose byo kwakira abantu nimba warishimiye ko nakiriye bari abagabo mfashe bagire n'umuntu n'umwe barasa nabonye Imana bavandimwe yego nabonye Imana izitabara iyo uyibwiye buri muntu wese afite ibanga azavuganamo n'Imana yiwe ntitureka kuzoza kwita ku bindi kuzaza tugenda ducimanza tuvogera mu by'abandi wite ku byawe wite ku iherezo ryawe yego icyo gihe maze gusenga narasenze kandi ndasenga idirisha ryanje niryo bari batarageraho hagurutse n'umwana mpurirana n'uko bafashe umuhungu wacu w'imfura iwe yaragiye aja guhanukira kuri purafo yo hanze yinjira mu nzu yaravuze ngo mama naho ubwo ngubwo isi yari yaduhamagara tubwira aho amafaranga ari amafaranga yo muri kongo navuga ngo nditwagira gakondi
yabagari munzu kandi numva yari yabaye yanje ndi yarakira indaya nari nafite ara amafaranga menshi yego none aratubwira ngo nimufungure mubare ayo mafaranga mumenye uko mubigenza njewe nagiye aho hantu iwe kera yari yagiye ahandi yari inguba dufata ya mafaranga naho imana ikaba yaratubwiye ngo umuntu wese uzoduhungiraho tuzasangira icyo dufite mu nzu nafashe ya mafaranga mfata amwe mbeza ba bahungu banje bombi bakuru ndababwira ngo ndabizi ko muhungana n'abandi igihe dusohokanije siniruka ariko nimba mwirukanse mwirukanje abo muri kumwe ko mubarengera kuri aya mafaranga ariko yinji yarambwira ngo mere ngo nimba ngo njyewe amafaranga nari mfite bayatwaye ngo nimba hari amafaranga ufite ntiyavuze ngo zana ya mafaranga yaravuze ngo nimba hari amafaranga ufite ngo uheze aba bantu kugira ngo batatwica narisatse njyenyine ntibansatse nakuramo ndayabaheza yego ariko kuyabaha wumve rya jambo wa mwana yaravuze ngo kugira ngo batatwica n'aba bantu bose yanyeretse ba bantu namweretse bavandimwe ndashima imana yadufashije aho hantu amen iminsi itatu turi mu maboko yadui byageze aho abo bana bombi babafata barabajana ariko umukuru ageze hanze hari heze igiti cy'indimu umuntu aramubwira ngo se nk'indimu hano ku giti cyanyu atazi atari yabona ndi mu maboko ya duyi ca izo ushaka ntushaka utemena igiti igihe bamutwaye kuri atene kuko bamwe barahazi ahura na wa muntu agenda aterera za ndimu zibiri yaciye mu maboko z'imana tuzadusenga iyo ivuze ngo nzabarinda si ukuvuga ngo nuko mwibumbiye hamwe izibarinda naho mwatataniye yego twabonye imana kwa benoit twayibonye mu nzira nyinshi cyane tuyivuze abantu ntihakagire uzayagira amakuru ahubwo muzayagire kuko ari imana yagiye itabara yego wa mwana wa muntu aramuhagaritse aramubwiye ngo se wampaye iyo televiziyo bagukoreye n'amamatera kabigutwarira azatubwira ngo ma nabonye marayika ati ishusho y'uwo muntu sinaza nyimenya kuvuga twabaye bukava iminsi myinshi ati uwo muntu igituma twahuye nawe n'igituma yaje guca indimu aho ngaho sinkizi ati nanje nzabona ko nabonye marayika yego icyo gihe tubona imana baramurekura araza atugeramo icyo gihe murumva mubyeyi kera babwiye ngo abana babiri babatwaye barabarekura kugeza aho ndi asanga ko turarira ariko twariraga mu by'ukuri twiririra tubona yuko igihe turimo gikomeye gusa kera bari badufashe twese ariko twambutse i Rwanda dusanga ikiriyoni cyose abantu bari bazi ngo twapfuye baratubona ngo duhure n'umugabo yari agifite imodoka ariko nta mafaranga yari yambukanye warabaza ngo se hari amafaranga mugifite ndamubwira ngo ntayo ndabona ariko uhumure njyewe ndagenda mu nkambi twagiye mu nkambi n'abana ko ndavuga nihuta ibyo arizo byose kugira ngo mwumve imana ukuntu yagiye igendana natwe muri bwa bukirisitu yego mu by'ukuri tugeze mu nkambi nta muntu wari uzi ko famiye ya benoit ariyo yogenda kwicara mu nkambi ariko niko byari bimeze niko byari byagenze ntabwo ndagukodesha inzu udafite n'amadolari atanu yego ariko icyo gihe ngeze mu nkambi nabonye imana umuntu araje ampa ibihumbi bitanu ndishima mwumve ko nishimye
hamagara umugabo twari turi kumwe n'umupapa w'umunyabyinshi ndamubwira uwahoze ari umukire azaba umukire. Yego. Aleluya. Amen. Mu by'ukuri nabonye Imana icyo gihe, kandi Imana iyo yaguhaye ibyiringiro ukumva ufite ibyishimo buri gihe cyose. Dushima ni ikintu gitoya. Yego. Ndamubwira nti wowe manuka abana bamaze iminsi batajya asubira ku isoko nk'ibihumbi 500 ugenda uje guhaha ibyo kurya, kandi twendi tuja gutekera kuri biriya biti, ugarukane n'imbabura n'amakara dutekere hano bantu imbere y'iyi shitingi. Ngeze muri shitingi nanone nasanze abandi bose abo baduhujije nabo muri shitingi. Ndababwira nti mureke ngiye kubabwira Imana ko murumva ko ari 500 nari nabonye. Nahaguruka ni ukuri ndababwira ngo muceceke mbabwire. Ndababwira nti ngiye kubabwira ikintu cy'ubukire. Yego. Ati tubwire. Ndababwira nti nageze hano ninjiye hariya baratubarura sohotse nahuye yambaye 500, ubu tugiye kurya nk'abakire. Yesu ashimwe. Amen. Ndavuga nti ni ukuri ntangariye Imana yavuze ngo izotugaburira ibihe n'ibihe, yemeye kutugaburira tugaburiye no mu nkambi. Mu by'ukuri si uko muri abo bantu hatari, naje kumenya nyuma hariho abari bambukanye amafaranga, bari bafite amafaranga. Ariko kubera kunyugwa yuko Imana yadusubije cya gisubizo kijya yavuze ngo izaturindira aho ngaho kandi izadushyitsa, mbega izadutabara, numvaga naranyuma. Yego. Reka ntambuke mvuye mu nkambi. Hari ahantu nababwiye ngo nza nshima umusaza wita Dr. Runyambo. Yadukuye mu nkambi yo kagira Imana yo kaja mu ijuru. Adukura mu nkambi tudafite ubundi butabazi. Yego. Batabagwa, atujana mu rugo, atujana i Kigali, atugeza i Kigali, araducumbikira. Wari wabona umuntu avuga ngo ndabajana kuri tike yanje. Abenshi bamuzi baravuga ngo yari inshuti yanjye. Ngira ngo hari umuririmbyi wavuze ngo inshuti zo mu isi nta kigenda zigukunda iyo uri mu munezero. Mu byago zikakuvaho. Yego. Kuko Yesu iyo muri kumwe uzi ukomera. Yadutwaye mu wiwe, aratujana tugeze i Kigali, aranaducumbikira. Ndibuka ko hari umunsi umwe maze kubyara iyo nda nari mfite, nababwiye ngo ndagenda ntaruka kugira ngo tugere ku bindi byishimo bija kuza nyuma by'amashimwe. Hari umunsi twari tugeze kuri finale, umugabo yari yarasigaye icyangugu. Amagara abana ndababwira se bana kwiyinzara ko yinjiye biragenda biti ko tugeze mu bugari bw'umuntu. Ariko ubutayu twaciyemo bw'i Kigali ntabwo bwaturiye. Bwari ubutayu bw'Imana. Yego. Igihe tuvuze gutyo wa mupapa araza, yaravuye icyangugu araza aramanuka, mbwira abana nti se iyi pata Jean Edouard Cumba bari abashyitsi hano babaza baradusanga hanze, twari mu kazu gatoya. Ako umupapa yinjiye mu nzu twari turimo, arabara amafaranga, yaratuzaniye zijya zacu zo kwishura inzu yanzu yadukodeshereje, yaraje kureba inzu yadukodeshereje. Arabara amafaranga ku buryo namubwiye Dr. wabaye turagenda nta tike, yari afite imodoka. Aduha amafaranga twishura inzu. Duha amafaranga turaha, wumva ikintu cyose umumama aza ahaha mu rugo. Stoke. Iyo bavuze stoke abakongomani turayikunda, umuntu wese arayikunda. Yego. Iyo stoke ni ikintu twari twaramenyereye iwacu nagenga itambuka, ni ikintu twari twaramenyereye tukabaga inka tugashyira mu mafirigo tukagira gute. Uwo munsi ndavuga ngo mbonye Imana. Amen. Kuko Imana iragabura, kandi Imana ikanandika, kandi Imana ikagusasira. Ubwiza bw'Imana buratangaje, ba papa baza babutwigisha buri munsi.
na size naba mama wa pasteri bose ijambo muza mutubwira ryo kuyangana ni byiza yego nakongera akabaho ni ijambo mutwigisha ryo kubabarira ni byiza cyane ibyo ni byiza cyane kuko utababariye abe n'umutware wanje akunda kuvuga kubabarira aha yabwira ati iki kintu uracibusa ariko kibabarire ndi umumama wagi sinzi sinabyira atana ndi umumama wacumbikiye buri muntu wese ku giti kiwe kandi nanjye nafashe intego imwe nkava ngo nimubaza ningubaza ari mukunda kuvuga ngo uri umuki mama uri umuki izituma wita kuri wa wundi wakubwiye icyaricyo yego icyo kuko icyo mufana nava ni musaza wawe ni musaza wo kwa nyoko wanyu bitu ya vile nari narabifashe gukavu ndavuga ngo nje sinzaba nimba nagiye no kugusura mu bitaro sinzabaza umuntu ngo se naje kugusura uri umuki kuko twagira ukuntu dutabara abanyeshuri iryo jambo ntabwo nari nsubiye hariya kuri dota ntabwo yamfashije ngo uri umuki adufashije nk'abana batabawe b'imana yego yesu ashimwe amen kuri ibyo bintu nagiye mbishimaho cyane ndavuga ngo gutabagwa ko mu rwanda bimeze gute twaratabawe uwo niwe tuvuze hari umuntu waje kuboneka tumwita papa janvier ni umuntu w'umunyarwanda niwe naramuvuze umunsi umwe dushima ubu ngubu ari canada turi kumwe ngo turakumva tema mama uwo mupapa imana iratubwira ngo igiye kutumereza akayuzi twebwe twategera akayuzi uruzi ruza rukubuka muci ugasanga rwacitse imana itumereza akayuzi kuri uwo mupapa yego turarya turanywa igihe yazajya kwibagirwa ariko bugaca akatwibuka imana irongera kandi duheza uwundi mupapa useni yego gituma mvuga mu mazina hariho benshi badufashije hariho benshi bagiye baza baseruka bagaseruka ubona ku manywa bwije kubera ushonje ariko abo bantu useni yigeze kutubwira aratubwira ngo ni mu burara ngo imana ntitabimbaze nuko njyewe sinzibuka buri gihe cyose ariko ni mu burara imana ntitabimbaze ahubwo izabibabaze mwebwe mwarajije abantu gusa hari igihe kandi habaye nk'aba agacika n'urumva kuguma guhamagara umuntu ngo twaburaye ngira ngo papa no mu buhamya yabivuze benwa umunsi umwe byanshobeye biranshobera ni ukuri nababwiye ngo sindi umumama w'umupfapfa ndi umumama w'imana yo mu ijuru ndi umumama uzi kuko imana izikora igitangaza hari ukuntu yigeze gushima avuga ati sinza mbimenya nimba yarasetse iki naramubwiye nabonye binshobeye ndamubwira nduzi noneho ko ari ukuntu bimeze twabuze tudafite n'ikintu na kimwe arambwira atari ko sinje uba wabwiye wari ufite undi mugabo wobibwira ni yesu wobibwira kuko ni ukuri icyo gihe byari binshobeye n'ahandi hari ufite undi buvuge yego ndabona ntireka tubimusangize imana yo mu ijuru idusubiza n'igihe iwe bishoboke nyine kuko ari nabwo bwa mbere nari mbimubwiye kuko muri icyo gihe abyutse mbyutse njye ngenda gukingura uwari uzanye ayo mafaranga tutabizi nasetse nyine nka sara ntabwo sara buriya yasetse ikintu agisuzuguye nubwo nuko watekerezaga yuko ntaho twatekerezaga ayo mafaranga yari buve kugira ngo tugire indi sitoke mu nzu yego ariko imana yabyemeye izibikora kandi bishoboka iyo ndaje kubimubwira ntabwo aba yarabisengeye nk'uko yabisengeye igituma mbivuze muri ubwo butayu bwose muri ibyo bihe byose imana yabanye natwe amen
Mugara makuru mbabwira nta ntabwo ari papa wandenge narengewe n'Imana ntabwo ari abavandimwe bandenge narengewe n'Imana Imana yaratwambitse hari yigishije abana reka mbe ngusubira njewe sinarinzi ko bazabirukana abana ku ishuri turi Bukavu kandi ni ukuri mbabwije ukuri nubwo byabaga bimumereye gute ntabwo nari nzi ko umwana bazabamwirukana ku ishuri ariko si uko nirengagiza kuko umwana w'umukene wo kwirukana ariko hamwe imana yo mu ijuru tugeze mu rwanda ndabibona mbonaho abana batira umwenda wo kujya gusenga mbonaho abana batira inkweto mbonaho abana baje kubatizwa bakama n'ubu tugira amafoto yabyo bakambara imyenda y'abandi bakayigarukana mbonaho umuntu mbega ibintu bijagarara ubona yuko bidashobotse ariko nshatse kuvuga ngo muri ubwo butayu ntabwo twasubiranyemo yego igituma bwari ubutayu buryoshye si uko abantu nk'ubu mbaye mvuga hariho benshi bavuga ati si cyo gihe nari ndiye gituma ntabarengera izuba mu by'ukuri bahumure nta rubanza ruhari yego ntari hagomba kuba bimere gutya ubuhamya buboneke tuzatuvuga imana yo mu ijuru ntabwo ari amakuru hari ukuntu iwacu bageze bavuga ngo ni mburu yaha ntabwo ari mburu yaha ni ibikorwa by'imana yego umunsi umwe baduhaye preyavi muri iyo nzu nababwiye y'ibitobore yemwe aho hantu sinzahibagirwa ntibishoboka nabonye imana ego imana hari igiza yemera ikagenda n'amaguru ikazigenda ikakwiyereka ukayibona n'imana baduhaye preyavi mu nzu nimba hari umuntu wari nyakabandu yizi yari inyuma yari zeru kuko baduha preyavi muri iyo preyavi turayitekereza ariko ikintu cyiza umugabo we aravuga ati njye simva mu nzu ndasenga araryama muri shambure kandi bene nyiri inzu byarangiye bya preyavi mbwira abana ngo dusohoke tugende yego tuje gushaka inzu ko turajya gushaka inzu nta mafaranga dufite imana ni nziza igira neza tunagenda tujya gushaka inzu kandi ntabwo twaza dushaka irenze iyo ngiyo twashakaga iziva n'izigira gute kuko nta mafaranga dufite noneho tugarutse sinzi ukuntu bambwiye ahantu hari umuntu w'umumizirima ukuhagati hari umwana umwe wambwiye umwana wacu wa kabiri ni ukuza dusengera abana byenda twe dushobora gushira ibikomere ariko abana byenda ntibishire bambwira mu muhanda baba ngo kandi mama twari batatu ngo imodoka ingonze ngo bene wacu yewe yavuze rusange abanyamurenge batabara mwebwe mukabona inzu mwumve kuko hari akantu k'imibabaro nahise mbwira umukuru ndamubwira ngo dufatane mu maboko ariwo ntibamenye icyo ari cyo dufatane nko mu rukundo kugira ngo tuzigame wabutekereje bya bindi yego turahindukira turataha kugira ngo tuve mu muhanda ndagenda ubwongeye gutambuka bimwe hagati by'imibabaro hari amagambo numviye aho ngaho burangare bw'umugabo wawe gusenga adashaka akazi imana yiwe birebire ariko nyine iyo mana rusi we yari ayifite njyewe nari nifite nari nizi ndagenda njya kwa wa mu mizirima ndamubwira ngo ngiye kwica ndicara muri garaje yiwe ndamubwira ngo ngiye kukwibwira yego namwe mwibaze kuvuga ngo ngiye kwibwira yari umugabo w'umunyarwanda musasira inzobe mubwira uko nte mbega ubuzima bwanje ndabushorera bwose ndamubwira ngo none ndi impunzi birako nagize baduhaye preyavi ako kujya gusubira inyuma kuko uwacu we yavuze ngo ndava mu cyumba aragumasenge
amaze kumubwira gucyo yazamagara umuntu wiwe nta kindi yambiye yarunamye gusa yaza mucyaye aragitereka ahamagara umuntu we amubwira ngo yanzu yanje ikinze genda urebe ifunguro ufungurire umubyeyi agende mu nzu Imana ishimwe umwe kabisa amen Imana ni nziza amen iyo wayiringiye ni ukuvuga ngo nje nagiye nshaka inzu uwacu yasigaye ku mavi dukomeje kuvuga ngo ikintu cyose tugomba kuza tugisengera ndamanuka ampeza urufunguro dufungura inzu arambwira ngo ugende imbe n'amezi abiri utayishura Imana ishimwe twayinjiyemo abana baza bareba nta matara yari arimo batisevigwa twagiraga kuvigwa abantu kandi imvura yagwaga imvura ziko yageze dutegereza saa sita za nijoro muri iyo nzu yavaga ndagomba kubyutsa abana nkazinga matera mbabwiye izo matera zari matera twakuragwe zidafutuse ariko tukazinga twaza muri saro ariko none uwo munsi tubona inzu twishimiye nubwo itarimwe amatara ndimo navuga ineza y'imana bwarakeye uwo muntu ntibyatinze y'amezi abiri yagiye gushira aravuga ngo njyewe sindi mu kwishima kw'abana banyu biga bakigira mu nzu y'umwijima adushyira mu nzu irimo amatara yego ni ukuri aho ngaho muri iyo nzu yadushyizemo ni naho imana kandi yadushubirije yego imana ishimwe imana igira neza imana igatabara kandi ntabwo ntabwo yatabaye kwa Beno ngo ireke gutabara iwawe nabwiye nabahaye ni nkaho nababwira urugero nimba umugabo adasenze wewe ukaba warafashe gahunda yo kuvuga ngo izi saha nzaza nsenga kandi nzaza nsengera umuryango wanjye nimba ari umugore nimba ari umugabo nimba ari umwana nimba ari umusiribateri uwo ari we wese turi kumwe kuri runo rubuga yego fata gahunda ngo za saha zanjye ndasenga yego mbabwiye imana twabonye kwa Benoit aho hantu ntitwari tugira intebe ariko umunsi umwe gusa twagize intebe aho si nkababwira hararambuye cyane yahembwa amezi ane atarakora yakoze egizame ngo ayitsinde bamuhemba amezi ane atarakora Imana ishimwe yanzu ngo tuyirebe turayisuzugura turavuga ati iyi si inzu yo kwinjiramo izi ntebe si inzu dufunguriramo ibi bitanda wazanye dushaka inzu y'ibyumba bitanu yesu ashimwe cyane Imana igira neza ndayishimye cyane amen naramuhamagaye ndamubwira ngo reke dufate inzu kandi yo ku muhanda inzu igaragara ese ubwo reka mbabwire njyewe ni umuntu ukunda ibintu bigaragara reka nyivuge gutyo ariko ndamuvuga ngo ni umumama w'ibyifuzo ntararangiza kuvuga iyo nzu igituma mbabwira kuri ibyo by'ibyifuzo ni umumama kuva mvutse utarafata umwenda w'ideni sindafata ikintu cyo kwambara kwakunda abamama bamwe apana bose baza bavuga ngo ubonye ngo umwenda w'ideni ikintu cyerekeranye n'umubiri wanjye ngo nagiye no muri saro nagiye kwisokoresha ngo saro ndayimenyereza bamwishe oya ntacyo nakoze kandi ntacyo nzokora yego narishatse kuvuga ngo umuntu ukunda ngundi ibintu byiza muri make yego Imana iduha inzu ku muhanda kandi bazavuga ngo iyo ishoboye kwishura ibari yawe turayikodesha dushyiramo bya bintu umutima wanjye urishima yego naho ngaho Imana itararetse abana nta mayibobo twagize mu Rwanda nta mwana utarize ngo nuko tudafite amafaranga hagati y'aho ngaho Imana yaraturinze yaratugaburiye yaratwambitse si uko tutahagiriye hari ibisebe twagiye tuhagirira nkuko mwatangiye mwamuvuga sinavuze muri izi mpfu ziri mu kugenda ziza zirindagiza abantu hari impfu nyinshi zagiye ziba hari agahinda kenshi kahabereye hagati y'aho ngaho ariko Imana iradutabara yego Imana yaraturinze
Imana yaraturinze igende dukomeza muri izo bibazo byose. Kandi mu buryo wadukomeje n'abandi bose turabakomeje. Nabitekereje mu gitondo numva ngo izifuhe mpamagara ba mama bo mu rusengero rwacu mbohereza ka audio. Nabwira ngo bishoboka ibibazo bihaye bitubaho ni ibibazo turi mu kugenda dusindagira mu mitima yacu tukababara tugirira Imana ntitubwira Imana ntituyibwira ibibazo byacu. Yego yego ni ukuri. Nimba wumvishije ko umwana yakuburiye uburyo hari ukuntu Satani izayiruka ikagutsindagira nimba umukobwa yatwite ikibazo kikaba ku mumama bakagutsindagira mvuze urugero. Nimba umunywa atabi yarimwoye kikaba ikibazo kiguma kuvuga wararangaye wagize gute. Ariko nimba ufite isezerano n'Imana hahandi uza ugenda ukegamira igikuta cyawe ukavuga ngo Mana natewe. Imana izogutabara. Yego ni ukuri. Muhumure ku bigenda biba byose, muhumure ku mfungwa turazifite zibabaje zirenganye. Muhumure ku bapfuye. Muhumurire inzu yavuze ngo nimuhumure abera tuzataha. Yego. Kandi turi mu kwibagirwa twiga kubona twasanze umbaza tubwira ngo abantu bazapfa nk'isazi. Nibyo ibi ngibi turimo umuntu arabahagaze akagwa hasi agapfa. Kandi umuririmbyi yaravuze ngo Yesu nzi ko ufite amagare 1000. Ariko harimo n'ibyo wangeneye. Yego. Ni ukuvuga ngo nta muntu ibyo ari byo byose simbizi nubwo Satani yotwiba nta muntu wajanwa n'igare ritari igiwe. Ube maso ababyeyi tube maso. Abapapa tube maso. Kuko igihe kiregereje tube tayari kuko Imana n'inguru ifite ibyo dushakaho. Ndashima Imana hari ukundi Imana yaduhinduriye amateka. Nimba bavuze nyine ngo umutangabuhamya ari muri Amerika ryari isezerano ry'Imana. Amen. Nta hari ukuntu abantu byenda umuntu yabaza undi mbese ngo byagenze gute ye no mu nzira hari ukuntu wabishakisha. Ariko ejo niho nabikuruye. Ejo naricaye muno nasigaye mu nzu njenyine ndasenga numva kandi mbuye n'Imana. Mbere sinari nabikuruye ngo mbiheze agaciro. Amerika abantu benshi barayifuza ni mu isi hari imibabaro baba barabari ruguru niyo turi mu kubabara kuko n'abavandimwe bacu twasizeyo. Yego. Impfu zose zihaye ziba na hano zirahari. Gituma mbivuze ibyo ngibyo ni ukugira ngo nimwumva ko ndishima ngo ndi muri Amerika. Ndashima Imana yasohoje iri sezerano ryayo. Kandi mu by'ukuri mubo duhaye tuganira sinzarangara mu bamama bazarangara. Yego yego. Kandi umumama wese uzorangara uzonkenera azampamagare ambwire ngo nahuye n'iki kibazo. Nzamubwira burambuye cyane mubwire ngo ni ikibazo kiwahuye nacyo gituma uva kuri Yesu. Nimba zaba yahuye n'umwana umeze gute? Nimba zaba yahuye n'amafaranga ameze gute? Nimba zaba yahuye n'umugabo w'umupagani? Yego. Nimba ari n'umugabo wahuye n'umugore w'umupagani? Haracyari ibyiringiro. Mana ishimwe. Uri haracyari ibyiringiro yuko icyo giti cyo kongera gutemwa kandi kigashibuka kandi kikabaho. Yego. Ukene Imana izitabara. Ukuri Imana igatabara. Yego. Rero Imana ibera hose icyarimwe bavandimwe banjye ba papa banje ba mama banje. Ngiye bugufi ndabizi yuko n'ukuri abantu babandegera abenshi bari nka papa na mama n'abandi benshi n'abandi bari umuntu bacu. Nabwiye ngo ikintu cyose dukomere ku Mana yacu. Mana ishimwe. Tuve mu magambo. Tuve mu bintu bya kutetana byo kugambana ngo uvuge undi muntu tubivemo. Dukurikire Imana yacu yo mu ijuru. Yego. Ni ukuri ndabashimiye nshimiye abantu bakoze runo rubuga Aimable Merci. Hari isezerano ry'Imana ryo kuvuga ngo nzavuga mu isi yose noneho nireba nize ngo ukaho niko aba mama tuza tuvuga.
Naja kwisanga ngasanga zavuga mwisi yose mvuga imana by'imana yankoreye gute ako ndavuze kuri uno munsi mwa munumva mfuye none siyuwe nikiwaza kabisa naweza enda mbinguni yego ndishimye cyane kuvuga iby'imana yankoreye ndishimye ku mateka imana yagiye duhindurira asande wikura kucavu kakwicaranya n'ibikomangoma ariko ndashyiraho akantu ntiyajya gutekereza ngo ni uko ndi muri amerika yego nanyicajanye n'ibikomangoma by'abapasiteri bavuga imana ku manywa na nijoro imana ishimwe yanyicaje muri iri torero murimo yego iyi magoti hahita acoka aya mazi nzasengera abandi ba mama nzasengera abapapa yego nzasengera abana bacu asande ni ukuri kandi nkomeje kubasabira umugisha mwese mwebwe muri nibature kugeza aya masaha mutegereje kumva icyo imana yo mu ijuru yankoreye imana yo mu ijuru bagirire neza reka mbeze papa Benoit asenge kugira ngo dutandukane namwe tugumane gusa mu gitaramo turagushima mwami imana turaguhimbaza kubw'ubuntu n'ineza nyinshi ugira turagushima ku mwanya uduhaye kugira ngo tuvuge imirimo n'ibitangaza wadukoreye ijambo ryawe ratubwira ngo ntuzadusiga ntuzaduhana uzaduheka ku mugongo wawe mana twarabibonye ntabwo waduhanye ntabwo wigeze udusiga na n'uyu munsi duhaye tuvuga uri kumwe natwe satani we ni umurwanyi ariko ntabwo ari umutsinzi umuririmbyi aririmba yesu ngo yarwanye intambara nyinshi ariko nta n'imwe yigeze atsindwa twanyuze mu ntambara nyinshi ariko yesu abana natwe niyo mpamvu twuzuye amashimwe turavuga gukomera kw'imana yacu yadukuye mu rupfu yaratuzuye idukiza mu mwijima w'icuraburindi ituzana mu muco wayo w'isanzure none ubu ngubu dufite amahoro menshi dufite amahoro muri yesu mwana urakomeye kandi urahambaye imirimo yawe iratangaje hari ijambo ryawe hariya mu bakorinto ba mbere ibice bine umurongo wa 20 rivuga ngo ubwami bw'imana si ubw'amagambo gusa ahubwo ubwami bw'imana ni bw'imbaraga z'imana twabonye imbaraga zawe wamana we haleluya haleluya tukufu ni wako bwana turavuga imbaraga z'imana twabonye turavuga gukomera kw'imana mana warakoze tugukuriye ubwatsi mu gitaramo nk'iki ni byiza ibyo wakoze turumva twishimye uko niko turi uko niko watugize kandi turakomeje urugendo rwacu rwo kukwizera no kukwiringira kugeza igihe uzaza kutujyana tukaruhukira mu bwami bwawe wamana we urakoze reka abandi bahaye banyura mu bihe nk'ibyo twanyuzemo ndabizi barahari
ubambike imbaraga zawe ubiyereke ubakomeze kugira ngo bashobore gusinda intambara barimo Mana urakoze reka twoye kugututeza mu magambo ariko wumve yuko tugushime icyubahiro n'ikuzo ni bibi byawe none n'iteka ryose kubwa Yesu dukunda